Utazunguza uwo munwa umeze nk'ikibase. Aya ni njye uyafata, twumvikane. Bitanu byose se wabifataho ugafatana amaguru? Wafatanya akabi kawe. Nawe ugafatana ku gafutu kawe. Ariko uzi ibintu ukina nabyo. We, reka. Aya ni njye uyafata. Ntabwo. Ese n'umwanya nasimbwamo. Uzakine mu kabi kanjye. Nyantozo. Akabi kasi. Mwamihari mwabusena. Nawe Umva rero zunguza uwo gatoya. munwa uzana amafaranga. Kurwana nanjye, uje kurwana nanjye wa Ngira nyine ngo utendeke tuje mu mitsi, yego tuje mu mitsi. Njye nta mutekano nkeneye nawe wicungira we nawe. Ugeze naho nkubita urushyi wakabiwe. Ubwo si wari wabi. Uzi ko aya mashyi nayakuramo? Uzi ko Ayahe? nayakuramo? Ese utekereza ko wandenza? Cyari hasi wa musenzi we. Okay. Telefone, telefone, kera aho iba yahereye tu. Uranzi wowe, uranzi? Yewe umwoyo. Uranzi wowe? Uno mwoyo uri kuwubona? Uranzi wa musenzi we? 5 hejuru, musenzi, gira vuba vuba. Cyane mu Rwanda, gatanu na nyina. Naho 5 na 5 na so ugende wangare mu kugasi. 5 n'amagara, 5 n'ubuzima. Ubundi uri gutukana nani? Ndi gutukana nani? Uri gutukana nani? Ndi ntabwo wandenza, narabukubwiye, nikubwiye nti ubwo bakugeze umunyerondo ntabwo wandenzaga amavi. Amezi abaye angahe? Na siko rwaje kare nta Amezi yabaye angahe? Niyo yaba 57. Ariko watatamutse we, ubu si ugutatamuka, nta nayo ari kuguha, wamubyiza ibikorwa. Ishyura amafaranga y'irondo. Telefone ni wabayibonye, tugenda. Hari ikindi se? Inkoni ntabwo ari iyawe. Ushaka kurwana Iyi nande? ni iyawe. Inkoni ni iyanjye. Ushaka kurwana nande? Nande? Ushaka kurwana nande wowe? Narwana n'umutwe. Tugenda ariko telefone niyo. Ubwo niko rirankanura amaso kameze. Manyo. Barakishe, barakishe. Ureke kugenda urankanda Nyine tugende ku kagari. Erega ndarwaye. Ukarwara amashinya. Kagaragura umutwe bikashyushye, gashijwe n'amazi ashyushye. Nurara mu kagari nibwo yishyura neza. Asoni. Wabihangaye. Bimuranjyana he n'ibirinete bibi wa mbwa wa bwanga. Ibirinete bibi, ibirinete bibi. Uri kunywa, uri kunywa. Ibirinete bibi. Zunguza uwo muzosi nku. Ibirinete bibi. Bitsutura. Hey, baby. Muhobera neza gute? Nari nkukumbuye disi we, yesu we. Ikibazo ni uko ndeba wagiye harehare, njye hano niho heza. Chérie, igihe wagendeye cyose wagenderaga mu mazi, ariko usigaye uteye neza. Urabibona nawe. Nkora hari nkora nkora. Dukoreze. Nkoraho hose, nkoreho neza. Ko mbona udashaka Ko turi mu kunkora? muhanda. Turi mu muhanda, ntabwo nkunda nga nkubita kabisa. Ni cyiza cyane. Nkubita kabisa, umpaye akabizo ku itama se? Kubona uzaba Shyira ubwoko ku itama. bwawe. Shyira ku itama. Si wishimye? Ngaho seka nanjye, reka nguhe akabizo. Uri kubona mu kanwa ndanuka se? Oya. Okay, thank you. Eh, mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Ah, Ubundi Imana yakunde. Game ishaisha hii. Witaho ngo uhindure. Banza ugwe mu gituza cya Burahamu. Irimo neza. Kirimo neza. Uramaramo amasegonda angahe? Ni amasegonda, si amasaha 10. Oh. Uramaramo. Ni amasaha 10. Uranasinzira. Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Ah, Banza no mu buriri byakemuka bikagenda neza. Soko humu nalala lo ile. Uzi ukuntu usigaye uhumura, ariko uraturika. Udusatsi mba naramennyeho, utubano naramennyeho. Reka mba nkeneye n'icyo bita umukuri. Yesu. Eh, mama yangu, game over. We ongera umuhorere nk'uko wari umuhorere. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii. Naona sio kwa huu mnala ulioingia. None se wowe niko reba hano ukabona umuheto, ibi nibyo wirirwamo, wirirwa ucyanitse mu nzira. Oya, ntabwo yari ziba aho ngaho gashitisi. Wowe muri uno mudugudu wigize imfizi y'umudugudu, sibyo? Oya fande, ntabwo ndi imfizi y'umudugudu. Uri iki? Ndi umugabo pe. Uri umugabo? Ndi umugabo. Akagabo rw'ibisiga umangazini, wowe urashaka gukina nanjye? Niko wowe, ibiryo byose nkugaburira bivuyemo umurengwe ku buryo ugiye kujya usambana hano mu nzira, sibyo? Mu muhanda ku karubanda. We, attention avec moi, usicheze na mimi. Uyu mukobwa wari mu Urumva, njyewe nari nje kumutumira, hari amateraniro twari dufite ku rusengero. Njye nta kindi cyari kinzanye, hari amateraniro twari dufite ku rusengero. Bivuze ngo wowe noneho usanzwe ubasambanyiriza mu rusengero? Ntabwo ari ni ukuri kw'Imana, ntabwo ariko nakubwiye. Njye nakubwiye yuko twari nari nje kumutumira, dufitanye amateraniro ku rusengero. Ferme ta bouche que t'es impoli, pumbafu wewe, cochon de malade. Kuno kareba. Nyo, Urabona ndeba nabi? Urabona utakanura nk'urushaka uhagaze. Aho nta nukuze nabi, ariko Ariko ngewe mu Rwanda kano kanyaruguru ko gushaka kundongora mushiki wanjye ukamurongorera mu muhanda. Aje nous là-bas. Wakwihanganye. Ihangana na nyoko na bene wanyu. Umva nyine nkubwire. Aje nous. Waretse nkakugurira akantu se basi. Ugurira akantu kandi ukagurira nyoko. Wajya kukagurira so na nyoko. Pfukama hasi kahabi. Pfukama! Oya. Hari umugabo upfukama se? Urashaka ngo nkwereke iso na nyoko uri agatumbi se? Manuka hasi. Nyoko cyoko. Wamubabarira. Iyi basi utandatu. Nakurasa mu jisho urwumva nkakuramo iyo ntoryi, urwo rutoryi mangazini. Umva. Uwo kwande? Wagasa umuntu. Wagasumuni kurwana ni ucyukwa ndende. Ntabwo nashyukwa n'ukuri kw'Imana. Noneho uza gutubarika ubwo buno hano wambaye ubusa mu muhanda kandi Wanjye ni chéri wanjye. Oya, nakubwiye ko ari chéri wawe. Waramukoye wowe? Waramukoye? Ese kuri gukubita cyane? Naramukoye. Waramukoye? Nzamuka. Nzamuka. Inkwano yawe ntazo. Ese kuri gushyushya umutwe? Wambabariye koko. Bari bantumye amasaka hariya hepfo ku muhanda. Bari bagutumye amasaka? Muri make mushiki wanjye abaye amasaka, sibyo? Bari bantumye amasaka. Waje kumusarura? Ntabwo naje kumusarura, nari nje kumutumira mu materaniro. Waje kumubagara? Ntabwo ariko nakubwiye ariko. Ntabwo ariko nakubwiye. Noneho naramuteretse, none amaze kwera, none uze kumusarura sha ingo sha. Mese pani ko napfukamye narushye, waretse? Wapfukamye warushye? Narushye. Ugiye kuguha nyoko ugira so? Ntari bumpe Cyangwa mama nkwese. ariko nahagurutse. Ryama hasi. Ryama hasi kabere. Uri kujya he? Navuze ngo ryama hasi, none kuzamura uwo muzosi nk'uwo nkawe niko uri kuzamuka ukansumba njyewe. Utankubita se. Manuka manuka muri misi cyangwa nkumanuze calibre 12. Ese si wowe wabiteye? Urara umpamagara untesha umutwe. Ryamisha. Wese ntabwo wamuhamagara. Ryamisha agashibutizi. Warya. Manura uwo musoti cyangwa nkurase mu kibuno uhinguke Oya. mu kanwa. We, oya, oya, Yesu we, oya, ni ukuri kw'Imana, mbabarira, ni ukuri kw'Imana, mbabarira kandi nta rwose wakoze birakaze, mbabarira. Imbere dutaje. Uhagurukijwe nande? Sutamara aho ngaho. Kandi wakihanganye. Sutamara ka. Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Aya ni amanyenyeri, izi ni ingofero. Game ishaisha hii. Maana sio kwa huyu tunalala. Bivuze ngo utangiye no kugira ukuboko kurekure ukanjabata, niko? Nakwerekaga amanyenyeri ufite. Jya ukora ku bitenge bya nyoko, kumva neza, pumbafu wewe. Toka. Iyi ni imbunda yahita indasa pe. Ubutaha nzagukona izo ntoryi ebyiri nzazikuramo. Mana we, urakoze we, mbega ikipande! Mama yangu. Game over.